Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. We must be kurebera hamwe uburyo wakwikorera pizza mu rugo iwawe. Ubu ni uburyo buri muntu wese yakwifashisha mu gukora pizza uri mu rugo. Ibi ni ibikoresho byo kwifashisha mu gupima. Icyo tugiye guheraho ni farini. Uyu munsi tugiye gukora pizza ihwanye n'igikombe kimwe cy'ifarini. Murambagira inama ko ari byiza kuyungurura ifu kuko bigufasha bikorohera kuyivanga neza hatagiyemo ibitimu. Tugiye gushyiramo akayiko gato, igice cy'akayiko gatoya ka baking powder. Nitangiza dushyiremo ikiyiko kimwe kinini cy'isukari. Noneho dushyiremo kimwe cya kane cy'akayiko gatoya k'umunyu. Dukurikizeho ibiyiko bibiri binini by'amavuta y'ubuto se cyangwa amavuta yo gutekesha. Tugiye gukurikizaho kuvanga igipondo cyacu twifashishije amazi. Ni ukuvuga ngo amazi ugenda ushyiramo duke dukeya ari nako uponda igipondo cyawe. Nabibutsaga yuko igipondo cyawe cyo gukoresha kuri pizza kiba ari igipondo cyegeranye ariko gikomeye. Hano ndakomeza mponde kugeza igipondo cyacu kimaze kumera neza. Ku igipondo cyacu cyamaze gutungana hano, icyo tugiye gukora usiga utuvuta dukeya ku mpande kugira ngo kidafata aho ugiye kukibika kuko utegereza iminota 30 mbere y'uko ugikoresha. Impamvu dutegereza iminota 30 gusa ni uko nta umusemburo twashyizemo, ariko iyo washyizemo umusemburo utegereza nibura isaha cyangwa hejuru y'isaha. Hano rero turategereza iminota 30 yonyine. Apfundikira neza. Icyo dukurikijeho tugiye gutunganya zimwe mu mboga turi bwifashishe kuri pizza yacu. Hano dutangiranye ama pavro y'amoko atandukanye, iy'umutuku, umuhondo ndetse n'icyatsi n'ibitunguru. Ni ukuvuga ngo iyo uri gukata ugomba gukata umuzenguruko ugakata neza gato gatoya uze ari kugenda uzengurutse. Uvuga ngo bikorohera kuba wataka hejuru ya pizza yawe. N'igitunguru niko tugenda tubigenza, uragenda ukata umuzenguruko ukunyine gake gakeya. Hano ndi kugenda ntandukanya ibitunguru kugira ngo bize kumera neza ubitatse kuri pizza yawe. Hano rero twamaze gutunganya ibyo turi bwifashishe mu gushyira hejuru ya pizza yacu. Tugiye gukomeza rero n'ibindi. Ni ukuvuga ngo turaza gukenera utugori dutogosheje. Twongere dukenere isosi yo gukoresha kuri pizza. Ni ukuvuga ngo niba utazi gukora iyi sosi ushobora kujya mu mavideo yanjye. Naberetse uko ushobora gukora isosi yo gukoresha kuri pizza. Urabona ko ifashe kandi imenze neza. Ikindi dukenera, turakenera cheese y'umwihariko yagenewe gukoreshwa kuri pizza.
izi cheese ushobora kuzibona mu marimentation. Nguvuga ngo urabona ko yagenewe gukoreshwa kuri pizza by'umwihariko. Hano mfite iyindi cheese akenshi ikunda gukoreshwa kuri boga, nuko nyikunda, ariko utayifite si ngombwa ko wayikoresha, wakoresha iyo ufite. None icyo tugiye gukurikizaho ni ukuvuga ngo turafata ya cheese yacu y'umwihariko ikoreshwa kuri pizza, tuyikatakateho duto dutoya cyane kugira ngo bize kutworohera kuyisanza kuri pizza yacu. Yenukata duto dutoya. Hano rero twarangije gutegura, turakomeje rero no gutegura pizza yacu. Hano iminota 30 yarangiye, igipondo cyacu kimeze neza, cyatunganye urabibona. Ahasigaye tugiye kongera dupondeho gakeya, dukomeza no gutunganya pizza yacu. Hano rero muri iki gipondo cyacu tugiye gukuramo pizza ebyiri, tugiye gucamo kabiri kino gipondo cyacu kugira ngo bize kutworohera. Noneho hano turi kugerageza gukora uruziga rwiza tuzagukoramo pizza yacu. Ikindi nababwira, iyo uri gukora uruziga rwa pizza ruba rugomba kuba rubyibushye rutananutse cyane nk'ubwo gukoresha capati, ruba rugomba kuba rubyibushye rumeze neza. Rero tumaze gukora uruziga rwacu neza, dukurikijeho aho tugiye gutekera pizza yacu. Ufata ipanu dushyizeho utuvuta dukeya, ugasanza ku mpande zose z'ipanu aho ugiye gutekera. Ushobora kwifashisha ipanu cyangwa se umufuniko w'isafuriya cyangwa se mu isafuriya, byose nta kibazo. Ubwano tugiye gushyiraho cya gipondo cya pizza yacu. Hano ugenda uyiha forme neza ku buryo imera nyine forme y'ikintu ugiye kuyitekeramo. Hano twifashishije ifurusheti, impamvu twifashisha iyi furusheti, ugenda ufungura utwenge duto dutoya kugira ngo ibyo ugiye gushyiraho hejuru bize nabyo kwinjira mu ntuza yawe muri iki gipondo cyacu kugira ngo bize kuba biryoshye. Hano turi gushyiraho isosi ya pizza. Hano ushyiraho bitewe n'ubushake bwawe, turasanzagizaho hose, ariko wirinda gushyira ku musozo kuko iyo bigiye ku mpande cyane nanone bishobora kubitera gushirira. Ngiye gushyiraho ya cheese ikunda gukoreshwa muri baga. Iyi ngiyi nababwiye ko utayifite nta kibazo, ntiwakwirirwa uyikoresha, si ngombwa cyane iyi ngiyi kuyikoresha. None tugiye gushyiraho imboga zacu.
arizo pavuro z'amoko atandukanye tayera tunyagizaho komande hose n'ibitunguru dushizeho tuye gukurikizaho gushyiraho n'utugori twa tugori nababwiye tuba dutogosheje ni twiza cyane turyoshya pizza noneho tugiye gukurikizaho gushyiraho ya cheese kabuhariwe mu gukora pizza iyi cheese ni y'umwihariko cyane mu gukora amapizza noneho turashyiraho na za mboga zacu zindi zasigaye kugira ngo pizza yacu ize kuba iryoshye kandi igaragara neza turashyiraho n'utugori natwo twasigaye nturangiza dushyireho na ya cheese yindi nayo yasigaye hano rero pizza yacu tumaze kuyitunganya tugiye gushyiraho chili flakes ni nk'urusenda ruba ruseye ariko rudaserete cyane nuvuga ngo ushobora kurusanga muri tedemire ariko utanawe rufite cyangwa se utabifite wakoresha ibyo ufite iyi nayo ni oregano rero nayo ni kabuhariwe mu gutunganya pizza ni ikirungo gikoreshwa kuri pizza utabifite wakoresha ibyo ufite nabyo nta kibazo aha rero tugiye kugabanya umuriro kugira ngo pizza yacu ize gushya neza kandi idashiririye turapfundikira noneho dutegereze iminota 10 iyo iminota 10 irangiye pizza yawe bimeze neza na cheese iba yamaze kumera neza hano rero urabona ko pizza yacu yatunganye urabona ko bisa neza kandi ni nako biryoshye nabibutsaga rero gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo mbye muhora mubona amavideo tuategurira ya buri munsi n'akajya agira ikibacika kandi tunezezwa no kubona message zanyu uko wabonye video ujye udusigira message cyangwa se comment hasi wow urabona ko pizza yacu irasa neza cyane ni nako iryoshye Ikindi ushobora kwibaza ese pizza yatezwe ku ipanu ntishobora gushirira urabona munsi uko hameze nta kibazo na kimwe gihari icya mbere ni ukuba wagabanyije umuriro bye naho ubutaha